Rico Tarson, nasaba kumburana mu muhezo kuko ninabyemera mba yarategeko rya binyemerera kuko hari ibyaha nakoze bikomeye biri buvuge nashaka kubijya kuri mu itangazamakuru cyangwa se kuyobora inzira bamwe bagenzi banjye mu buryo bwo kubikoramo niho nakwifuza ko nabana mu muhezo kuko ni njye wiyemereye kuri kandi mu kuvuga uko kuri uburaniye mu ruhame aricyo bikubangamira yego nko kuvuga ukuri kose ntabwo nakuvuga ubu turi kuburana ku birebana n'ifungwa n'ifungwa ry'agateganyo ntabwo uri kuburana mu mizi y'urubanza nta nubwo ari ngombwa kuvuga ibyo wakoze byose ni mu mpamvu zikomeye ntabwo ari ibimenyetso ntabwo ari ugushinja reka dukomeze urubanza dukomeze mu ruhame Kazungu asomerwe imyirondoro ye n'ibyakekwaho umwirondoro wawe ni Kazungu Denise yego ukaba uri mwene uragiwe nayo na Uwanyirigira ukaba waravutse mu mwaka w'1989 ku tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu ukira mu gihugu cy'u Rwanda akaba ari naho utuye mu mujyi wa Kigali mu kwisobanura Kazungu Denis akavuga ko yagiye ashakisha abantu batandukanye abakuye mu bice bitandukanye harimo Remera Kimironko Kinyinya Kabuga Masaka na Rusororo akabashuka kugeza ubwo abagejeje aho atuye muri uwo mudugudu wa Gishikiri muri Busanza yamara kubageza mu rugo rwe agahita abakingirana akabazirika amaboko n'amaguru akazana ibikoresho bitandukanye birimo inyundo umuhoro ipensi imakasi n'ikaramu agatangira akababwira amagambo ateye ubwoba akabambura ibyo bafite byose birimo amafaranga telefone akabasaba na za password za telefone ndetse n'izo bakoresha babikuza amafaranga bafite haba kuri momo kuri banke ndetse bamwe muri bo akabakoresha inyandiko zibategeka kwandika yuko bamuhaye ibyo batunze mu ngo zabo cyangwa bakamwandikira yuko abagurishije ibyo batunze birimo n'ibibanza yarangiza kubona ibyo yifuza byose akahita abica akabajugunya muri wa mwobo yacukuye Madame la Présidente muri abo harimo ababashije kumucika bamwe batanga n'amakuru y'ibyabaye cyangwa se ibyo yabakozeho mu kwisobanura rero Kazungu akavuga ko nubwo basanze mu cyobo imibiri y'abantu 12 we avuga ko yishe abantu 14 babiri bo imibiri yabo ikaba itarabonetse mu rwego rwo gusibanganya imimenyetso